amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Herodi umutware w'intara ya Galileya yumva iby'ubwamamare bwa Yesu, nuko abwira ibyegera bye ati, uriya muntu ni Yohani Batisita, niwe wazutse mu bapfuye. Nicyo gituma afite ububasha bwo gukora ibitangaza, kuko Herodi yari yarafashe Yohani aramuboha aranamufungisha abitewe na Herodiya, umugore w'umuvandimwe we Filipo, kuko Yohani yamubwiraga ati, ntibyemewe ko umutunga. Herodi asigara ashaka kumwica, ariko agatinya rubanda rwabonaga ko Yohani ari umuhanuzi. Ku munsi wo kwibuka ivuka rya Herodi, umukobwa wa Herodiya abyinira mu ruhame, Herodi aranyurwa, nibwo arahiriye kumuha icyari bumusabe cyose. Nuko uwo mukobwa amaze kugirwa inama na nyina, aravuga ati, ngaho mpera ahangaha ku mbehe umutwe wa Yohani Batista. Umwami niko kubabara, ariko kubera indahiro yagiriye imbere y'abatumirwa be, ategeka ko bawumuha. Yohereza ujya gucira Yohani umutwe mu nzu y'imbohe. Umutwe bawuzana ku mbehe, bawuha wa mukobwa awushyira nyina. Nuko abigishwa ba Yohani baraza batwara umurambo we barawuhamba, hanyuma bajya kubimenyesha Yesu. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Kristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Turashimira Imana iduhaye iyi mvura twaye tumaze iminsi dutegereje, ribuvaneho ivumbi ryinshi ryari riri hanze ahangaha n'ubushyuhe bwinshi, kandi tunayisaba ngo idukomereze kandi no mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu. Turashimira Imana kandi kuri mwese mwabashije kugera ahangaha, dusaba ngo n'abatabishoboye aho bari Imana ikomeze ibiteho. Ese kuri aya masomo twumvise kuri uyu wa gatandatu, twakuramo ubuhe butumwa bwadufasha mu buryo turushaho kwegera Imana? Hari ijambo benshi hanze ahangaha batagishaka kumva, cyangwa se ntibarihe uburemere rifite, cyangwa se rimwe na rimwe bakarishakira n'ayandi magambo kugira ngo ubukana bwaryo bugabanuke, cyangwa se wanaribabwira ukababwira bakakubwira bati, urinde kugira ngo utubwire iri jambo ko tuzi ko nawe utari umutagatifu. Iryo jambo ni icyaha. Icyaha gituma bamwe bashobora kugambanira abandi kugira ngo babavutse n'ubuzima, bakifuza ko ibyo bakoze bitamenyekana, cyangwa se kubera ko umuntu ababwije ukuri, wa wundi ubabwije ukuri akaba umwanzi. Twumvise uburyo abaherezabitambo bagiye kwegera abandi abahanuzi ndetse n'umuryango w'Imana wa Israheli, bifuza ko Yeremiya yakwicwa. Nk'uko mumaze iminsi mubyumva, tumaze iminsi dufite isomo rya mbere rivuye mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya,
aho yagiye akomeza kuburira umuryango w'Imana kugomba guhinduka ukavuga ukava mu makosa yawo ndetse ukareka guhemuka. Bigeze aho rero bumva ko Yeremiya abaremereye noneho barashaka kumwicisha. Kubera iki? Kuko yababwiye ko bo n'umujyi wabo nibadahinduka bazokama bazapfa. Icyiza ariko icyo navuga inkuru nziza muri isomo rya mbere nuko Yeremiya adacibwa intege nuko yavuze ukuri. Ntabwo acibwa intege n'ikibi barimo bashaka kumugirira, ahubwo avuga yeruye ati njyewe ubutumwa ntanga ntabwo ari ubwanjye, ntumikira undi kandi unduta. Uwo rero nawe umpa icyizere. Mwabyumvise uburyo agira ati Uhoraho ni we wanyohereje guhanura iyi ngoro y'Imana ndetse no kuri uyu mujyi ngo namwe mwiyumvire. Ariko guhera ubu nimuvugurura imyifatire yanyu n'imigenzereze yanyu mukumva ijwi ry'Uhoraho Imana yanyu, Uhoraho azareka amakuba yari yiyemeje kubateza. Mwumvise ko iri somo rirakomeza ndetse tukumva n'uburyo abantu b'Imana babonye ko hari umuntu w'Imana muri Yeremiya ndetse bakabwira n'abahereza bitambo bati uyu nguyu ntagomba gupfa. Byibuze mu isomo twumvise uyu munsi ibi turabisanga rero muri Yeremiya umutwe wa 26 umurongo wa 12 kugeza ku wa 13. Yeremiya afite icyizere mu wamutumye, aziko ataje kubaka ingoma ye. He has not come to build his own kingdom. Umuvuga butumwa kandi umutuma ni ukomeye kurusha umunwa we. Kubera urukundo afitiye Imana ababwiza ukuri, kubera ko yifuza ko bahinduka bakagarukira Imana. Nta cyiza rero nk'iyo uzi ko uvugisha ukuri kandi uzi ko watumwe ko uhagarikiwe n'ingwe avoma, uvugisha ukuri uko byagenda kose nta wututse. Ariko noneho ufite amizero mu gutumye kuko we atagira umupaka. Ubwo nahabwaga ubudiyakoni hashize imyaka 10 i Nairobi, hari umwe mu babyeyi bakomeye wari waje, hanyuma aduha hamwe n'abandi badiyakoni twari turi kumwe aduha impanuro 3. Agira ati badiyakoni, mwebwe mugiye kuba abambasaderi ba Yesu Kristo, nagira ngo mbabwire ibintu 3. Njyewe mpagarariye igihugu cyanjye hano muri Kenya, ariko mbere y'uko njya kuvugisha perezida w'iki gihugu cya Kenya, ni byiza ko menya ibibazo abaturage b'igihugu cyanjye baba hano bafite. Icya kabiri, njyewe ububasha bwanjye monotorite igarukira hano muri Kenya. Hanyuma icya gatatu, ntabwo nshobora kujya kuganiriza perezida wa Kenya ntabanje kubaza icyo uwantumye yifuza. Namwe rero mwebwe ntimuzajye kwigisha abakristo b'Imana mutazi ibibazo bafite, kugira ngo ijambo ryanyu rizabafate ku mutima. Hanyuma icya kabiri, mwebwe mugiye kuba abambasaderi ba Yesu Kristo utagira umupaka, bazabohereza ahangaha, babohereze muri iki gihugu, bahohereze mu bihugu bitandukanye, kuko Yesu Kristo we nta mipaka afite nk'uko jyewe nyifite hano muri Kenya. Ariko noneho gikomeye, ntimuzajye kuvugira Yesu Kristo mutabanjije kumuganiriza, kuko utumikira uwo batavugana kenshi aramubeshyera. Hashize imyaka 10 ariko ayo magambo ntabwo ndigera nyibagirwa. Nayahuza rero n'aya magambo ya Yeremiya ufite icyizere cy'uko atumikira ukomeye kandi azavugisha ukuri, kandi ko atubaka ingoma ye ahubwo agamije kubaka ingoma y'Imana uko byagenda kose, kandi ko azi ko urwanya icyaha akavugisha ukuri atibagirana.
bavandimwe rero ni byiza ko twamera nk'aba bayahudi ubwo bumvise amagambo ya Yeremiya bakumva ko abakoze ku mutima bakagaruka mwumvise ko bavuga bati tuzagaruka ndetse bakabwira abahereza bitambo bati uyu mugabo ntakwiriye gupfa mu kinyarwanda muzi ko tuvuga ngo umugabo nyamugabo n'uvuga ngo yakosheje akagaruka ntagume mu mafuti afite iri somo rya Yeremiya rero ridufashe hahandi muri ya mfuruka y'umutima wawe waba wumva bakubwira ibintu ntushaka kubyumva ahubwo ukanga ubikubwiye kubera ko wumva ko akubuza amahoro wagura umutima uhinduke ukuri kuratsinda niyo wagerageza kwihisha uzageraho umenyekane twirinde rero icyaha gishobora kugambanira abandi kubera ko batubwijije ukuri icyaha ntikihishira ugeraho ngaho ukamenyekana twange kuba mu cyaha no mu mwijima hanyuma mu ivanjiri twumvise ivanjiri ije nyuma tumaze iminsi nanone twumva ivanjiri ya Matayo twarangije igice cy'aho Yesu Kristo yavugishaga mu migani none yagiye iwabo aho yavukiye abantu babona ko yigisha afite ububasha bukomeye bamwe baratangara batari kuriya ntabwo tumuzi si umwana wa Yosefu ububasha afite buturuka he na Herode rero yarabyumvise aratangara ariyo vanjiri twumvise uyu munsi hanyuma atangaye atangira kwibaza niba atari Yohani Batisita wagarutse mwumvise impungenge afite Herode afite kubera ko azi ko Yohani Batista yaramwicishije ariko se uyu waje we yaturutse hehe uriya muntu ni Yohani Batista niwe wazutse mu bapfuye nicyo gituma afite ububasha bwo gukora ibitangaza muri Matayo umutwe wa 4 umutwe wa 14 umurongo wa 2 kuzamura ariko Matayo ntagarikiraho ahita tubwira noneho uburyo Yohani Batista yapfuye Batista yapfuye agambaniwe n'umugore wa Herodi umugore wa Herodi yari yatwaye kandi amucuje umuvandimwe we Filipo Yohani Batista yari yaragerageje kubwiza kuri Herodi yanga kubyumva ariko noneho na Herodia uwo mugore biramurakaza nanone bigaruka kuri ya ngingo y'icyaha dore kimwe mu ngaruka z'icyaha gituma uhora wishisha ko ibyo wakoze byazamenyekana nkuko twabyumvise mu isomo rya mbere naho kandi wakwihishira abandi barabimenya ariko wowe ntabwo wakwihisha ubwawe naho wajya mu mahanga cyacyahura kijyana bya bindi wihishemo urabigendana ukabura amahoro ukeka ko uzavumburwa ngizo zimwe mu mpungenge Herodi afite ikindi ariko ni ugucura umugambi mubi wo kwambura ubuzima kwa Herodia twumvise uburyo uriya mukobwa wa Herodia yabyinnye neza muri biriya birori hanyuma Herodi akamwemerera ibintu bibi akagenda akaza akabikora bose bagize uruhare mu rupfu rwa Yohani Batisita yaba Herodi yaba Herodia ndetse n'uriya mukobwa ariko noneho hari ikindi kibabaje kirushijeho nuko muri biriya birori hatari Herodia gusa hatari uriya mwana w'umukobwa gusa hatari ndetse na Herodi gusa hari abandi bari batumiwe nibo nagira ngo nibandeho bose baracecetse Yohani Batista acibwa umutwe ni nka ibaze ko waba watumiwe mu birori hanyuma ukabona baciye umutwe umuntu ugaciceka nawe uba uri umufatanyacyaha la solidarité dans le péché dans le mal tubishyize hani wacu
abanyarwanda benshi dushobora kugira ikintu twakwita ngo ntiteranya na wa wundi wantumiye na wa wundi ntekereza ko ankunda ugaceceka kandi hari umuntu urengana ukabana abandi barengana ugaceceka umunsi umwe nyagasani azabikubaza cyangwa se umuntu akakubwira uburyo yangu undi ugaceceka cyangwa se nawe ukaba muri byo nawe ukamugafatanya ukavuga ngo ukaba nawe mu nyangire tugerageze rero gutekereza handi twaba twaricaye mu bantu bavuga umuntu nabi ugaceceka kandi uzi ko hari byiza akora ngo ntiteranya ariko noneho tugerageza no kumva ko waba warabwiye ibintu ukabyemera ntunabaririze hanyuma kugira ngo mufatanye na wa mucuti wawe mwange wa wundi mwagambaniye nyagasani azabitubaza kuri uyu munsi rero aya masomo araduhamagarira kugerageza kwisuzuma ngo dusabe nyagasani adufashe gusukura amaso yacu adufashe gusukura imitima yacu icyaha n'ikihishira icyaha cyica imiryango icyaha cyisha ingo nyinshi muri iki gihe abagabo benshi badashobora bamwe batava kwizima niyo bari mu makosa mu kurangiza reka mbahe umugani hari urugo rwari rufite inzu nziza n'ibirahure byinshi kandi byiza buri gitondo bakabyuka bakarebera mu madirishya y'ibirahure byabo mu birahure by'amadirishya yabo hanyuma umugore akavuga ati bari abantu duturanye imyenda yabo bayimeshe ariko ntabwo ari myiza ntabwo bayimeshe neza buri gitondo ko babyukaga umugore yari tutombaga ati bari abantu ko bameshe imyenda ariko ko ikaba itameshe neza twazabaguriye isabune umunsi umwe umugabo arabirambirwa arabyuka kare saa cyenda z'ijoro aragenda akora akazi mu nzu asubira kuryama saa kumi n'ebyiri n'igice barabyuka noneho bareba muri ya madirishya y'inzu yabo barebera muri ya madirishya y'inzu yabo ariko byari byahindutse hanyuma umugore aravuga ati ninde wahaye abaturanyi bacu isabune ko ndeba noneho imyenda yabo imeshe kandi imeshe neza hanyuma umugabo aramureba aramubwira ati mugore wanjye nabyutse kare noza ibirahure by'amadirishya yacu kuko ari byo byari byanduye ngo abwirwa benshi akumva beneyo waba wowe ukurikiye iyi misa hano cyangwa se kuri televiziyo tugerageze kwisuzuma hari igihe ushobora kubona abandi nabi ariko ari amadirishya y'umutima wawe n'aya maso yawe akeneye gusukurwa tubisabe nyagasani twanga icyaha twivuye inyuma dukunda Imana n'umutima wacu wose nka Yeremiya uhoraho abaha umugisha kandi abarinde uhoraho abereke uruhanga rwe kandi abamurikire uhoraho abahe amahoro ku izina ry'Imana Data na Mwana na